Umaze gufungura icyumba wari warasize ushashe kuko urumva warasigaye mu rugo wenyine. Watekereje uti utari kumva amajwi y'abasaza bawe, bakuru bawe na barumuna bawe, mama na papa. Ni ibihe bitekerezo wari ufite icyo gihe? Iki yararize. Yararize. Amwa papa mushwari imwe iya kabiri n'iya gatatu n'iya kane. Tani ndazize. Ayo wowe. Niki wari wibutse kuko imbamutima bari nyinshi. Ni byinshi. Ni byinshi. Iyo bora nubwo byamya umwaka umwe si mu myaka 5 cyangwa imyaka ingahe. Mhm. Mu mwana nyize mu bintu byinshi. Yego. Aha. Kana ni wane. Kuko kandi sa barakoze. Sibyo kuba ari bizo. No kubitaba ari ya Yuda. Ikindi yabisobanuye kuri wowe. Ntago apfa gusoma umuntu ari wowe. Mhm. So ukunda. Kandi nani ugasoma icupa. Ni byiza. Tubahaye ikaze kuri 10to10 TV ni R&B nk'ibisanzwe murabizi ko tubagezaho inkuru n'ibiganiro haba iby'imyidagaduro ndetse n'andi makuru abacicikana ku mbuga nkoranyambaga. Murabizi ko mu minsi yashize twabagejejeho urugendo kuva Ivory yatera Ivy giye mu murenge akora ubukwe yarasezerana uyu munsi turi no mu rugo. Ivuri ikaza kuri 10to10 wowe na madamu. Ciao, urakoze cyane kabisa. Muriyumva gute? Kuba turi kuri 10to10 se cyangwa kuba turi kumwe? Kuba uri kumwe na Vanilla. Ni byiza to, ni byiza cyane, ni ibintu bitagira uko bingana kabisa. Vanilla wowe uriyumva gute? Ni sawa kabisa. Ntabwo ukumbuye mu rugo? Oh, byaragabanye. Yaragabanyutse. Nyuma y'ibyumweru tugeze kuri bitatu bisa bigabanuka. Yaragabanyutse. Hari abamara. Ishya mbere ni byo. Ibyo byari cyane ariko naramenyereye. Hari abajya bamara umwaka bagikumbura bakumva bajya no kurara mu rugo. Sinzi impamvu njye byaragabanyutse vuba. Aho nari urukundo buriya turaza kubimenya. Mu rugo mumeze mute? Nyuma yaho mubanye makuru hari na yahe? Makuru hari na yahe juste? Amakuru se na yahe? Na ni bisanzwe nyine ni ukumenyera nyine urugo. Nta kindi kintu kirenze. Yego. Ubu abafana bagukundaga cyane, aba babanje kugira ngo ni planka mu minsi yashize batera kivi. Hari n'umuntu mu minsi yashize twaganiraga yambwira ati abafana b'abakobwa babonye umuhanzi bakunda agashatse bahita bamwanga. Bimeze bite? Nta muntu ku isi udakunda umuntu uri seriye. Yego. Kandi iki ni igikorwa gikorwa n'abantu uri seriye. Niyo kuvuga ngo umuntu yakwanga ntabwo ntekereza ko ntabwo twemeranye. Agira umutima utuje? Oya, baratuje n'abantu bankunda batuje. N'abantu bankunda batuje kabisa. Nagiye mbona muri comment nyinshi kuri video haba kuva watera ivi kugera mu murenge ndetse na mariage muri rusange. Abaragiye bifuza kuzagira urugo ruhire. Reka mbibavugire. Hari abanditse comment nyinshi ziti urugo ruhire muzabyare hungu na koga. Bari n'amahire uyu munsi bani yaratwite. Imana nyine baho umugisha wo kubyara kandi inakomeza imurinde. Ako ni yo kongeyeho ariko abenshi baravuga bati iyi couple muzayibwire ko tubakunda kandi tubakunda byimazeyo. Amen. Ariko natwe turabizi, turabizi ko dufite abantu badukunda, natwe turiyeranje tugakunda abantu bose kugira ngo nawe ngaho bazaye barimo. Yego. Urebye umuntu dukunda ntabwo yarashe hasi. So atwinjiye mu kiganiro mbere kuri nibwo bwa mbere dukoranye interview kuva twabaho. Nibwo bwa mbere? Bwa mbere. Nibwo bwa mbere rwose. Ibi bintu bimbayeho byose ni ubwa mbere. Nibwo bwa mbere turi kumwe muri interview. Nibwo bwa mbere na 10to10. Oya, hari interview muri kumwe kwa Yemi mwagiye mu gitaramo? Oya, njye nari bamusanze aho ari njye nari ntabwo nari muri interview. Gusa bashyizemo ariko ntabwo nari ndi. Hari ukuntu bahuye.
nagiye kwana bona bamuguyeho abaha makuru tumaza Emmy yego so aka twigira mu kiganiro ndahera kuri Vanessa ntagaruka nagutekereza akumese eh ubonye meze gute muzaje kuri kamera kinini cyane eh ngo ngo gaba so butumbi arumira rwanda bivuze uko ari byo ariko kabisa ni eh ni sawa kabisa so Vanessa oui urugendo rwo gukundana na Ivy agiye muri bana muri comment abana babo imyaka 5 ni imyaka myinshi kwihangana iyo myaka gukunda umuntu iyo myaka n'urugendo rwa rumeze rute bariho duhambe kuri twinjira nyuma gato y'ubukwe kuko ndabizi ko tuzajya wenda umwanya kuganira kuri love story yanyu ho cyane kugira ngo abantu baze kuyumva kuko nagiye mbona comment benshi bashima urukundo rwanyu kuko imyaka 5 kundana n'umustari si benshi byahiriye Kokana yange mu. Kokandra kazi. Ndakazi. Jari meze bitazo cyastara ubwo. Mhm. Ntekereza ko biterwa n'ubundi ko sangwe meze. Yego. Hanyuma ibyo byo gustara nabyo kaza ku ruhande. Hanyuma imyaka 5, imyaka 5. Imyaka 5 yo mukundana ntabwo bari myinshi. Ubona ari nk'iminsi ngahe. Nanjye ntabwo njye nibaza ko imyaka yose ishize keretse nyine itekereje igihe namenyaniye so nta kindi kintu nda special rero as long as nyine mukundana yego nta kintu cyari kigoye kirimo dusubiye inyuma gatoya Ivy mwamenyanye gihe ki mumenyana mu yesa kamustense kuko harabohera muri club harabohera mu gitaramo kandi kuvuga wenda ababishoboka abantu bahita batekereza byihuse yego mbaho afite turi gutegura inkuru yego hari inkuru turi gutegura y'ibyo bintu byose abantu benshi bifuza kubimenya ariko reka akuko yego katubikire natwe tugategurira igihe cyiza twavuge amasiko kari kunyica mbese ni ibyo ngibyo wafata abantu benshi barabyifuza kandi ni byiza ko wa mugani umuntu yatamenya ahantu ava namenya ahantu ajya zimwe mu ngaruka z'uyu munsi yego ntekereza ko ziva kuri wafata zishingiye kuri icyo kintu cyonyine icyo rero ni cyo cyonyine tugusabye ohano hati ya matsiko hano Ivy hari ikibazo mfite iyo urebye Vanessa ni mwiza yego ni umugore wahoze wifuza kuva kera na kare ni iki uvuga uti Imana yaremye Vanessa ni byinshi ariko gita kibanguka cyane wumva we tushimira Imana nuko ari umugore yaza kuba ari umugabo nari kuba mpombye nicyo cyonyine kabisa Vanessa wowe Ivy wowe niwe mugabo you know amukunda w'inzozi zawe ibyumweru bishize mutangiye kubana nk'umugabo n'umugore n'undi mwabanaga nk'abasheri mu buzima busanzwe niwe mugabo uvuga uti wow nyine tumaze kubona wenda dukeya kuko wanza umunsi umwe w'abakundana nawe ngana nka ya myaka 1000 yo ku mana eh aho bose nibaza wenda ko bizahinduka simbizi ariko mu gihe gishize no mu minsi ishize tuziranye mu minsi ishize tubanye nta kintu nabonye gishyashya nuremo nyine n'ubundi niwe nzozi zanjye ego niwe mugabo nahoze ntekereza okay ubukwe burangiye hamaze kuba gutwikurura mugeze mu rugo kugira ngo wenda muse nk'ababyibuka niki kintu mwakoze bwa mbere kuko Ivy ndabizi yaje gushaka inzu niko mu muco bigenda cyangwa muri societe muri rusange wenda muranazana ariko wenda mara igihe runaka mu nzu noneho nawe uje gusasa nimba warabikoze simbizi warabikoze uwo munsi ririya joro
mugeze mu rugo iki kintu mwahise mukora apare kwa mwari munaniwe twese dukora twatashye dushonje ewi yego twatashye dushonje nahise njya kumushakira ibyo kurya waratetse cyangwa wagiye kwa alimentation oya hari nijoro bwari bwije ntabwo nari guteka nagiye kubishaka yego umaze gufungura icyumba wari warasize ushashe kuko urumva rusigaye mu rugo wenyine batekereje uti tari kumva amajwi y'abasaza bawe bakuru bawe na barumuna bawe mama na papa nibe ibitekerezo wari ufite icyo gihe nyine byasaga nk'aho bigoye mu gakeya ariko kuvuga ngo kuba ntarabonaga n'ubundi nari mbasize kuri sale nari mbasize mbabona nari mbasize kuri sale nyine mbona ko ibintu byahindutse kuko nk'ubusanzwe ntitwajyanaga ahantu nyine mbonaga nsi ariko turi butahane sasa uwo munsi mbona ndabasize ntahana n'umugabo wanjye wiyumva gute jisite guzasiga sonanye nabonaga nyine of course ntabwo byari ibintu bisanzwe yego ariko nyine numvise ngize urukumbuzi rwinshi rwo mu rugo ariko nyine mbona ko ari bwo buzima ngiye gutangira n'ubundi cyane ko twageze hano wahita agenda nyine ko twe dushonje ahita agenda asigara mu nzu nyine ngenyine mfite ibitekerezo byinshi numva nanjye gukumbura mu rugo ariko birarangira birarangira ndamutegereza araza nuko ubuzima bwa hano bwatangiye sawa turi muri ubwo buzima umunsi wa mbere avuye kuzana ibiryo washyize ufunze ntazi ukuntu washashe ivuri winjira mu nzu ukabona nyine ibyo Vanessa yakoze mu ibanga nyuma yo kujya kuva kumushakira icyo washyira mu nda watekereje icyo uwo munsi iryo joro muri ayo masaha nahise ntekereza ko nazongera gusubira kwa Virgile nahise mbibona ko bya bintu biri seri yego urumva hari ibintu byinshi uri gutekereza haba ubukijijwemo gakeya ukiri ugifite mu rugo habiri hahandi wari usanzwe uri ibanga wahashyashya hari utuntu uba wikorera kubera ko ntabwo twari twakazana umusore udufasha ariko aho nahoze yari ahari urumva hari ni udusegonda duke nka kwa kundi umuntu ahindura igihugu n'amasaha agahita ahinduka yo kuryama ariko ubundi narabibonye mbona ibyo bintu byose ukuntu biteguye mbona ndimo ndajya kujya kwinjira wari wanashashe neza ndabireba mbona si kwa kundi kw'ibyaye yabitereye hejuru wanasi y'amashuka abiri yapfuye wagani kabaye ibintu byahindutse bafite nahise mbibona ko bya bintu ari seriye isaha za bya bintu byose zageze yego buracya ucya ariko wawe kuko bwaba ari ku cyumweru iyo mwibukiranyije ibihe by'ubukwe cyane cyane ko ari ibya hafi muba mufite iyihe shusho nk'abantu bakundana ese ni ubukwe bw'umusitari yifuzaga cyangwa ni ubukwe bw'abantu bakundana kandi ubukwe bufite igisobanuro njyewe ubukwe bwanjye ntabwo yigeze buba ubukwe bw'umusitari yego wenda icyabigize ubw'umusitari ni abantu babwitabiriye ni uko ni n'abasa nyine bagenzi banjye abanyamakuru abahanzi abakinnyi b'umupira nibo bantu abakinnyi b'amafilime urumva nyine bari barimo igihe kintu cyashobora kubigira ubukwe bw'abasitari ariko ibindi byose byari ibintu bisanzwe kabisa hari ubwisanzure ku rwego rwo hejuru hari
ikintu na kimwe wowe uzi cyabigize ni style araka araka numise nibuka mu bukwe bwawe nago higeze abonekamo ibisindisho kandi hari abantu bazi ko kuba uri umuririmbyi uri umucuranzi kuba nyine ukora indirimbo ibyo bintu nibisindisha bidatandukana niko mu buzima busanzwe Ivry ameze nago yemera ibisindisha cyane kandi bibiri iravuga ngo icyo utakunda nyine ntukagiye abandi ubwo nyine n'abandi n'ababifata ibyo bisindisha barimo barihangana Vanessa kuri wowe kuri wowe kuba ubukwe butajemo ibisindisha abantu ayo bakwe burimo inzoga y'ubukwe bushyuha kandi bawumeze neza ni kumeze nawe nago ibisindisha ubyemera cyangwa kuba urabitwariye cyangwa ukabutasanga bitwariye twese ntabwo tubifata iyo umuntu avuze ngo ntabifata rero bihita numva ari ibiyobyabwenge ariko n'ubundi niko n'ubundi inzoga ni ikiyobyabwenge basi zikoreshe kunywa kuko gufata ibikoresho ndabumva ibikoresho ntabwo ubinywa ntabwo mbinywa aha uti mwese muri mwe nta n'umwe ufata ibisindisha ni ibintu byiza kuko njye mbona muri iyi minsi leta n'ababyeyi bakuru bavuga ko urubyiruko kuba rufata ibiyobyabwenge cyangwa rukoresha inzoga cyane babigiraho impungenge kuba umuntu yakubaka cyangwa kugira abantu banywa inzoga badashobora kubaka cyangwa badashobotse mu buzima busanzwe so reka twikomereze ubukwe buraba Ivra TV bujya mu murenge n'urugendo twabanyemo namwe ariko hari urugendo twabanyemo namwe ariko rw'amarangamutima Ivry muri reception araririmba Ivry yola byaje gute kuko ni indirimbo abakunzi bawe n'abakunzi ba coupe yanyu bategereje kuko abageze amenye rwego kuyumva eh indirimbo nziza igiye gusohoka n'ubundi be ariko uko urumva uko byagenda kose nk'umuhanzi agora ndirimbira abandi yego konzi wawe n'umuririmbire usibye ko ngiye numvaga ntazaririmba kubera kuko numvaga ko ikintu cyaba gitangaje kurenza ibindi ariko ntaririmba naho kuri mu mwuka byari ibintu bisanzwe numvaga ngomba kwicara nanjye nkareba kabandi babigenza ba buravani ba jenisenore ba soshomola cyose yagombaga kuza nawe yagize impamvu christopher yagombaga kuza nawe yagize impamvu ofete byari byiza nabo abakobwa b'impanga onje na pamela hari abandi masabaga ari kuza kuri imbere bose bari kuza rwagihuta nganze nabo baradu ofete numvaga nanjye nabameze nk'umwana nabonaga ninza kuririmba nanjye ndi bwishyuze nzishyuza ahubwo nishyuza abandi nkiyibagirwa ko ari mariage yanjye kugira ngo ndi mu kazi ibitekerezo by'iriya ndirimbo by the way wowe ndetse n'abagiye baritubwira ni Malaika ni Vanessa ni umugeni wanjye ibyo byose ni byiza ariko naje gusanga inshuti yanjye ari byo birusha byose ubusobanuro inshuti yanjye niko indirimbo yitwa inshuti yanjye wayishingiye kuki apfariye kuba nyine ari inshuti yanjye inshuti yanjye imico nk'itatu cyangwa ibihe nka bitatu inshuti yanjye ni urukundo ehe yo kubanza uyu mwana ari ninuza ni keni soza ngo umwaje ne sepate wanza waragiye tijoli joro ko nuko wanza ari parfait Vanessa ivura kuririmbira urubyiteze ntabwo nari ndi shaka cyane mbere yuko natekereza ko ndashaka kuzaba ariko kwa kundi ubukeke ikintu ariko atari siyo ko ariko bizagenda yego umva rero nabaye surprised
So, oba surprised uranarira. Ni iki? Yararize. Yararize. Amwa papa mushwari imwe ya kabiri ni ya gatatu ni ya kane. Tani ndoziza. Ayo we. Niki niki wari wibutse kuko imba mutima bari nyinshi. Ni byinshi. Ni byinshi. Iyo bora nubwo byabimya umwaka umwe si mu myaka 5 cyangwa imyaka ingahe. Mhm. Mu mwana nyize mu bintu byinshi. Yego. Then kona wa umunsi wose utegereje urageze. Mhm. Yeah. No yinyine ndirimba sala aho. Inyibutse ibyo bintu. Yego. Wigeze urwaniraho Ivory? Murwa? Murwaniraho. Murwaniraho gute? Kumva like sinamubura. Cyangwa nyine ifuhe ry'urukundo kwa nyine wumva ko uyu muntu mubuze napfa Austin yavuze ngo n'ubu mubuze napfa ejo ibyo bihe byakubayeho nyine utinya ko hari undi mukobwa wamugutwara cyangwa ko we yakureka akagenda nk'uko yavuze ngo uragiye ati n'ubwo ugenda cyane ya bo yampaye icyizere gihagije sitize gituma mba muri iyo condition yego hari akantu mu ndirimbo yaririmbye Nasanga kagutunguye yavuze ati ngaho nyisomye muri akazi ndatungurana eh kuki kucyo musaje kuki mu ndirimbo cyangwa mu kwandika indirimbo wifuje ko umugore wawe umukunzi wawe inshuti yawe yazagusoma aho kuguhobera cyangwa guhinda imano iyo ari yo yose kuko ariko wabishatse nuko nzi ko bizye yaba ari ya nyaya batari ya yuda ehe aha kana ni wane kana ni sawa ko se sibyo kuba ari bizo nuko bitaba ari ya yuda ikindi yabisobanuye kuri wowe ntago apfa gusoma umuntu ari wowe wese so kandi nani ugasoma icupa ni byiza yego turi kugana ku musozo kuko Vanessa ari gahunda zindi afite wenda reka nse ngo bivuga ariko hari ikibazo nagenda ntababajije n'abantu benshi muri comment nagiye mbona na Vanessa ari kubivugaho gushaka umuntu atwite mbonye jundi warakoze ikiganiro usobanura impamvu zabyo nabonye muri comment bamwe bagutera amabuye andi bagira bindi bavuga ngo kobwa ni ikirara ni iki kuba uwe byarakubayeho biguha isomo ki cyangwa ubyakira ute ni umugisha kikuriwe kuko ngewe nemera ko gushaka abantu bakabyara umugisha ushaka utwite ni umugisha ushaka rwose atinda kubyara ni ibigeragezo rero ubyakira ute ubwo bivuze nyine ni umugisha umugisha ariko nanone ntago kwera ko haba habayeho kubiba mbere yego niyo mpamvu wenda abantu bamwe batabyumva kimwe ariko mu ijambo rimwe ni umugisha nkanze ngiye mbikubwira wenda we ntago abizi neza ariko ngewe ndabizi neza Imana ngewe irankunda cyane yego me bon wenda ni ibintu ntago mvuga ko wenda byashoboraga ko namureka ariko Imana nayo irareba ikavuga atari ku uyu musore Arabuze kimana yaraguhituye. Yaraguhituye rwose. Eh. Ufite nayira bireba ibintu Imana yanguriye tereka mbishine y'Imana nanjye. Mhm. Ni ibintu abantu batunga neza. Yego. Ariko ni ibintu bifite ubundi busobanuro. Mhm. Kuko twakabaye uyu munsi tutari hano. Nako wewe nandi kwa Virgil nko twabivuze. Mhm. Ariko kaniwe yanyujijemo
naho kugira ngo ngire tayo kwa musore we ntakuze. Mhm. Kandi koko usango nakuze. Ugasangura kuze. None se uri uri amwana ni bamujyana. Uzagenda gute? Kuko nari kuba mpombe. Mhm. So, tugana ku musozo mfite ibazo nka bitatu ako rutu. Nabe byinshi cyane. Bitatu byinshi. Kuva mwabana. Ninde ukunda kubwira undi morning mbere yundi nindu bitangundi nindu bitangundi ninge umukangura ubwo ushaka kumukangura ukabyibagirwa ninge kangura uti kanguka ukajya kwandika indirimbo morning ni ehe ninge aha nijoro ninde ubwira undi bone nawe kuko arambira ngo tujye kuryama ko akunda gutinda kuryama eh nicyo kimwe ko akunda kuryama cyane yako niwe aho ngaho nta kibazo so kibazo cya nyuma kuva mwabana ndahera kuri Vanessa Ivry hari imirimo yitwa ko ari yabagabo yari yakora hano mu rugo dukuyemo kuba ku munsi w'ubukwe mutarabona umukozi yaragiye gushaka ibyo kurya yabagabo cyangwa yabagore nyine umucuvu cyangwa abantu benshi bumva ko umugabo atakora ngo nyine utekereze iyo wajya gukura mu rugo cyangwa iyo ubona abagore bakora uratubwira ntabwo nahaye abantu ibyo ntabwo ari cyane ntabwo ari cyane ariko aramfasha yego Ivry Vanessa hari imirimo yitwa kari y'abagabo yari yakora kuva mwabana niko kari y'abagabo nyine dakurwa n'abigitsina gore byose mbona twari bivanga vanze bana nabyo ntago nabasha byose turabikora ego byose turabikora byose turabikora mise ni buri y'abagabo na so reka tugane ku musozo n'iki kibazo cya nyuma ijambo umutware mu rugo iwanyu minsi yashize kayese karasira yarakoresheje abantu bamutera amabuye wumva Vanessa yaba umutware mu gihe runaka nawe ukaba waba umutware mu gihe runaka na Vanessa nawe dusubize nimba yumva yaba umutware cyangwa waba umutware wowe yaba umutware ahantu runaka ahubwo atari mu gihe runaka nanjye nkaba umutware ahandi Vanessa, oi. Wanza hari ntasobanukiwe ijambo umutware iri hari iryo. Ko numva nyine mfite numva ari ugutwara. Nyine kuba head kuba uri ku mutwe w'ikintu udatayegayezwa utavugirwamo cyangwa ibyo vuze ari ibyo. Oya mbego umeze nk'itegeko nshinga. Ibyo ntabwo bishoboka. Ari ntabyo nitegeko nshinga riba mu rugo. Ehe. Ariko nyine numva ngiye umugabo ari umutware. Ni kombi yumva mu ofete mama muzi ngo hano numvune mama muzi ngo hano runaka nuko hari ikintu ushobora kuza gukora neza kurusha uburyo wakwita umutware w'icyo kintu umutware se ni yandi ubwo umutware ni umugabo w'urugo twe urugo famiye ntabwo byashoboka kuba uwo mutware na cyetse adahari adahari numva ni njyewe usigara aho hantu ariko mu gihe cyose ahari Kibazo cya nyuma tunabwiye meze nk'abapasiteri murihangana abantu bashaka kubimenya cya nyuma yego abantu badafata ibisindisha b'abakristo bemera Imana batanywa batanywa ibisindisha nirihe jambo mwubakiyeho mwabwira abakunzi banyu either abubatse cyangwa n'abakiri ingaragu ndavuga ijambo ry'Imana cyangwa irindi jambo rikomeza imitima yanyu kumwe ureba Vanessa byatinze gushya kumva umutima urakomeye kumwe umureba amafaranga yo guhaha kugira ati ngiye kwanza kujya kureba Bob abanza kore mixing n'indirimbo nibihe ni juste inkomezi zanyu kugira ngo n'abakunzi banyu ho gatoya nawe wabimenye ubundi dusoze nicyo cya nyuma njyewe icyo nyine turarihuje
sibyo wowe ni 18 ngiye ni 19 abakorosa igatatu aho wavuga ngo bagabo mukunda abagore banyu ubwo 18 niye yaba ngo bagore muganitire abagabo banyu ubwo nawe ku murongo wanjye iyo bigezeho umuntu ukunda uko byagenda kose nubwo yakosa uramubabarira ukunda koko yego so tugira abakunzi banyu ko hari chaîne ya YouTube yitwa Ivory na Vanilla caho ibiganiro bya buri munsi by'ubuzima mubayemo yego se naba narabanye namwe mu bukwe bwose koko abandi nashima pe abandi nashima ni chaîne itamuka ibiganiro byabo munsi ku munsi by'uko wabayeho ndabizi ko mubakunda kandi munishimira ibyo bakora ariko hagataho hari akantu kamaze iminsi cyangwa video ziheruka Ivory yarakaje Vanessa ubwo hari ukuntu ndabiyunze yego mwiyunze twiyunze yego ikindi kandi nuko nabonye muri comment wenda abantu bashima ko Vanessa afite umugabo w'umuhanga cyangwa uri smart sinzi nimeze comment wazibonye kuri channel yanyu ariko ngiye ntizumanye gusoma ndazibona banabizi ko umugabo uri umuhanga so ubwo tuzagira ikindi kiganiro kirambuye ariko reka turekure Vanessa umubyeyi yagiye muri rendezvous muganga yamuhaye tunabashimire ko mukunda inkuru n'ibiganiro twageze kuri 10 to 10 TV Imana ibahe umugisha ibarinde kandi ikomeze ibakunde inabagwe n'imbago wa kandi namwe nuko tubasenge tunabasabira umugisha uzabye ari hungu nakobwa amatakuruhimbi imigisha y'ibyo n'ibumoso ikabakunza banyu bavuze naho ubutaha murakoze cyane.